umugabo wa kera yarazaga asanga ari igisambi yagera ku muntu wishoboye ufite nka kamatera akirarira yakazaza nejo bundi akabariro misi yose utazahari yageraga nk'ahantu nyine haraka kano kamatera akumva cya gisamba atakiteza akaba yamaraho ni nukwezi yagaruka akakubwira ko avuye he sasa kuri yange ngo kubaka urugo se harukuno wowe wumvaga bikubangamiye kubera ikirago none se kubera iki bitakubangamira iyo uryamye heza unatekereza byiza ubusigaye ugatera bigatinda umunezero ni wose hari ibintu by'abantu bakuru numva no kubaka urugo uri ku musambi cyangwa karago no kuri matera bitandukaneho wenda mu mahoro yo mu rugo cyangwa se mu munezero wo mu rugo none se umuntu uryamye kuri matera araryama agasinzira akahindukira akisanzura akihirika wa wundi imbaraga se ziri kugira ntabwo yasinzira arara ari kwishwatagura bikamucanga ugasanga umutekano yawuze urukumva ko hari iki bitandukanyije ubu ni ijuru rito mubayemo ubu turi mu munyenga nose mbere mwamutuye mu mwabaga muri mu ijuru riri ubwo ni ijuru ry'impumyi bwa mbere murara kuri matera byameze bite wumvaga ari umunyenga rwose urabyumva nawe warahindukira ugahindukira mwubatse urugo biratinda kuryama umunsi wose ntabwo byabaga bintu ubusa umaze kubona matera isigaye byaranoze ubuse nkuko musigaye ndyama heza niyo ngingo igakorwa neza nipe wamara yagarutse ubu cyangwa inshuro zo gukora iyo ngingo nazo zariyongereye yego baba zacika se urasigaye byifuza yego baba uretse yuko hari shaje Nongeye kubaha ikaze mwe mukurikira amakuru atandukanye n'ibigano tubagezaho nka Ibishya TV. Nye nitwa Nsanzimana Sherime. Kuri wa gatanu tariki ya gatanu mata 2024 nibwo abagore 200 bo mu karere ka Burera mu murenge wa Ruhunde bahawe matera n'umuryango wita ku kubungabunga umusambi International Crane Foundation. Ibi bikorerwa cyase ni ibikorwa bikorerwa mu gishanga cy'urugezi muri aka karere ka Burera. Uyu muryango wa ICF binyuze mu mushinga w'Abanyamerika witwa Kansas City Zoo and Aquarium watanze izi matera 200 kuri abadamu bibumbiye mu matsinda abiri agamije kunoza gahunda ya dusasirane. Twaganiriye nabo nyuma yo gufata izi matera bagaragaza umunezero udasanzwe nuko izi matera zigenda zafasha kugarura amahoro n'umunezero mu rugo. Bivugwa ko mu myaka yashize habagaho gukimbirana mu ngo abagabo n'abagore bagacana inyuma kubera kutagira umunezero n'ibyishimo igihe cyo gutera kabiri kubera kuri ya manabi iki ni kigano twagiye nabo nyuma guhabwa izi matera. Hari byavuzwe ngo kuba mwararyamaga ku misambi cyase ku byatsi ngo byakuraga amakimbirane mu ngo. Ese we wawe ni ufite urugo ho byabimeze bite? Iwanje kuryama ku byatsi byakururaga amakimbirane. Wakimbiranaga n'umugabo wa gute? Hari igihe umuntu yabaga yabuze nk'akanya ko kuboha igisambi ugasanga muryamye nko mu byatsi kubera wabuze umwanya wo kuboha cya gisambi turyama ugasanga umugabo ari kugeraho abandi babosha igisambi babonye akanya akaza ari kugutuka tewe kutaboha. Hari ukuntu se ubwo ibyishimo byarabuze mu rugo? Ibyishimo ntabwo byari biringaniye kubera nta mikoro nta mikoro gabaga gahari wabonaga bikeya. Hanyuma umaze kubona matera n'ubu izo shatu urazicyuye mu rugo ubuse hari ibyishimo wenda witeze mu rugo noneho nkuko bavuga ngo urugo ni ijuru rito urumva nawe ugiye kuritahamo? Yewe ibyishimo byandenze ubu ndasanga handagiye no mu nzira yaje kuntwaza mbese nukubura uko nagira ubu yewe ndi kumva atari njye uraho utageze mu rugo ariko buriya mwubakaga urugo gute muri ku musambi cyangwa se ku byatsi
byabaga byoroshye byabaga ari ibintu bikomeye kubera ko wabaga wariye n'ubundi ugasa nk'uraye hasi ibi bigenge biri tujya dushyira mu tuntu tuba turi kuboha tw'ibigozi n'ibigwegwe biri kugukeba n'ubundi ugasanga turi mu ubwo ari igihe wumva gutishimiye umugabo waramwishimiraga ariko ubabaye uko wari kubabaye ari ukuri kwigira ariko ubu ibyishimo ni byose ni byose ubu ndaza ndigaragura hirya no hino gukenge mu kazi meze neza ndi tayari ariko hari ibintu numvise bavuga ngo abagabo kera hano ngo batahaga badashaka ngo ariko ubu kubera izi matera ngo asigaye bataha kare bagatahira ku masaha umugabo wa kera yarazaga asanga ari igisambi yagera ku muntu wishoboye ufite nka kamatera akirarira yakazaza n'ejo bundi akabariro misi yose utaza hari yageraga nk'ahantu nyine hari aka kano ka matera akumva icya gisamba atakiteza akaba yamaraho n'ukwezi yagaruka akakubwira ko avuye he sasa mwese umugabo mu rugo rwe ibyo yakubwira byose wabyemera kubera uburi mu rugo none ubwo niba abagabo basigaye batakare mwishima cyane ntihazavuka ikibazo cyo kuba mwabyara abana benshi kubera kumara amasaha menshi muryamye nta kibazo cyavuka ubu twavuye mu bwigunge twamenye ubwenge ubu njye mfite umwana w'imyaka icumi kandi banguriye matera bari baranguriye ka matera turi gutura utwo dufaranga dukeya nyuma ariko ntabwo ibyo twabigenderamo umwana turamuha matera natwe indi nimba ari n'umuhungu indi tubeho neza nta kibazo umwitwa bande Nyirazigama Jacqueline umudugudu wa Mukaka nawe uri umwe mu bangizagura urugezi mu gushaka ibyatsi byo kubahamo ibirago hari akantu bavuze kuko kubera kuryama ku byatsi ku birago hari ukuntu amahoro yarabuze mu rugo mwakimbiranaga watubwira uko byaga bimeze nyine ukuntu byateraga amakimbirane mu rugo abagabo akenshi na kenshi mwakongerizwe abagabo akenshi na kenshi bakunda kugira ingeso yo kugira ute wenda yo kuja nk'umubandi bagore yagera ahandi agera yasanga bafite matora araryamaho ntabwo yagombaga kugaruka gusubira kuri cya kirago kandi yabonye ahantu heza agomba kuryama ahantu bamufashe neza yagarukaga kubera kuvuga ati wenda batavugaho na tayuru mbese akarutahamo mu buryo adashaka atishimiye ariko ubu iyi saha tumaze kubona amatora z'abana n'izacu zo kuraraho ndumva ko nta kindi kibazo aho cyakongera gutera none ubwo zazitangiye gusenyuka muri aka gace zarasenyukaga rwose nk'umutware wawe yagutaye nk'iminsi ingahe yamaze nk'iminsi ingahe mu gasozi kubera niba ubyibuka hari ukuntu yagendaga akamara nk'iminsi ibiri nangwa itatu akabona arongeye aragarutse kuri ya ngingo kubaka urugo se hari ukuntu wowe wumvaga bikubangamiye kubera ikirago none se kubera iki bitakubangamira iyo uryamye heza unatekereza byiza ariko iyo ari ahantu habi uri ubuzima bwawe bwose ntabwo buba hari igihe se wenda nk'abagabo mwumvaga babangamiye kubera wenda kuryama ahantu hatameze neza biba bikubangamiye kubera ko uba uryamye nyine ahantu habi nawe ntuba wishimye ubu usigaye ugatera bigatinda umunezero ni wose hanyuma ejo ugakomeza imirimo murakoze abagabo banyu ko bataje kubatwazara biteguye kuryama neza mwitwa bande mwe mwitwa ogusiriyatrice mujo wa yesu n'abaguhaye matera narayibonye mu cyiciro cya mbere ariko ngo kubera kuryama ku birago ngo amakimbirane yari yazamutse muri aka gace ubu ngubu turyama kuri matera oya mbere yo kuyiryamaho amakimbirane yarazamutse ugasanga umugabo ati ntiwashashe neza imbaraga se ziri kunjya ariko ubu ngubu aho baduhereye matera turyama neza nta kibazo amahoro mu rugo n'umutekano kubaka urugo byaragorana kubera kuryama ku birago ubu se amahoro yaragarutse mu ngo ubu mugabo ntabwo yagutunga urutoki ariko ubona wamuzaniye matera eshatu nta nubwo yajya mu gasozi ngo amareyo iminsi runaka ntabwo yajyayo akenshi se abagabo baga bari kwinubira iki kuryama habi kuryama habi
No kandi batarakoraga ngo bagurizo matera. None se umugore yaje gukira ibyatsi, umugabo yaza agasanga bimwe byagiye imbaraga sa inuzu umusuko wagiyemo. Ubwo aho hari umugabo yahajyama yabona ari heza. Ubwo rero amakimbirane gaturukaga no kujyama habi. Ese umuntu azanye igitekerezo vanga mwihuze ninde? Abonye umuntu aragenda ugenda bagenda turavu atuvomera handi araza aradutekereza atabandi bageze ku iterambere niri natwe reka dukora iki itsinda twibumbire hamwe ubundi natwe twiteze imbere. Hari ubutumwa watanga se kwenda ku babyeyi bagenzi bawe wenda batere bajya kuri gahunda yo kuba babona amatera? Ababyeyi bagenzi banjye nabo barabyifuza kwibumbira mu matsinda kuko bari kubona hari aho twageze. Ubu nabo bari gukora, hari n'andi matsinda bari kujya bahuza kugira ngo nabo bazagere ku ntego nk'iyo twagezeho. Akabazo k'amatsiko, hari ibintu by'abantu bakunumva ni kubaka urugo uri ku musambi cyangwa ukarago no kuri matera bitandukanye wenda mu mahoro yo mu rugo cyangwa se mu munezero wo mu rugo. None se umuntu uryamye kuri matera araryama agasinzira akahindukira akisanzura akihirika, wa wundi imbaraga se ziri kugira ntabwo yasinzira arara ari kwijwatagura bikamucanga ugasanga umutekano yawuze. Urukumva ko hari iki bitandukanyije. Okay. Ubu ni ijuru rito mubayemo? Ubu turi mu munyenga. Nose mbere mwamutuye mu mwabaga muri mu ijuru riri ubwo? Ni ijuru ry'impumyi. Ry'impumyi. Okay. Bivuga ngo kubaka urugo ibyo yemvuga urayisobanukiwe? Mvuga ndayizi. Kera se byaga bimeze bite ku karago cyangwa ku byatsi? Kurara ku byatsi nyine twaragendaga tugakera biriya byatsi byo mu gishanga tukaza tugasasa hejuru tukarenzaho ibyo bisambi noneho ukaryama. Umugabo agataha. Umugabo agataha yasanga uri muri bya byatsi muri bya bishangara. Ati yarabutswe ahantu undi muntu yarabutswe mbese ufite umudamu ufite matera w'umutoranyi akabara gutaya akabaragi akimiranya rero kakavagara tangiye karaka ukifumbata muri byabye muri byabyatsi imbaraga sa ibinyamugera byose biri kukurira ibinyamushongo kawamara nk'iminsi runaka utamubona yaragiye hagashira nk'icyumwe aratagarutse mu rugo yagaruka akagaruka ari amakimbirane muri kurwana reka sinako nk'uwa wigeze kugutaho nk'iminsi ngayo niwe byibuka. Ewe yantayeho nk'ibyumweru bibiri. Ubu ntabwo wagiye kwishakira nawe se umugabo ufite matera? Oya. Ntabwo wabaga wasiga incuke se ukazisigirana. Ubwo yari yamara gukihambira nyine ukaba mu rugo buzima ukaba mu rugo bubabare ukababara. Barabuze umugabo ugakomeza ugashinyiriza. Ubu matera se izi nizo za mbere zigiye kwinjira mu rugo cyangwa mufite ubundi buryo wenda mufite akamatera? Aya ubu izi ngizi nanjye nazifashe mu ba mbere ariko aho nazifatiye mu ba mbere rwose ubu umugabo yaragarutse mu rugo yabonye ndikoreye matera eshatu umugabo araza rwose uba amahoro araganje mu rugo. Bwa mbere mwirara kuri matera byameze bite? Wumvaga ari umunyenga rwose urabyumva nawe warahindukira ugahindukira mwubatse urugo biratinda kuryama umunsi wose. Nese ntabwo hagiye kuzaba ikibazo cyo kuba muzabyara abana benshi kubera umuryango amasaha menshi? Oya muzishima cyane biravura usange mu kubyara abana benshi. Oya ufite inyigisho baduhaye inyigisho baduhaye inyigisho ubwo tugomba kubahiriza mbese tukaringaniza urubyaro. Ese buriya nk'abandi badamu batabaye babona amahirwe sinzi niba bahari hari abuzi batabona amahirwe yo kubona matera ubabayeho bate? Nabo abagabo barabata ariko oya ubu nyine aho twaboneye nyine natwe izi nyigisho natwe twagerageje kuza turabigisha ubu nabo hari utundi dushyira hamwe bagiye barashinga ku ruhande dusasirane nyine ubwo nabo batura ibihumbi bibiri buri kwezi. Hajya batubwiye ngo witwa? Uwimana Marie Louise. Ufite imyaka ingahe? 43. Buriya se nk'abanyarwandakazi badatuye hano bashaka kumva ngo abahe ibintu by'amatsinda abantu bagasasirana bakagura matera wababwira iki? Wababwira ko ibyiza by'amatsinda ari ibihe? Icyiza cy'itsinda ni uko twungurana ibitekerezo. Twungurana ibitekerezo ikindi kandi
ubwo mbese burya umutwe w'umuntu umutwe wawe nyine ntabwo witekerereza byinshi ariko hari icyo uba wibagiwe mugenzi wawe akakikungura Rwanda nawe katugende nda gukamutugende